Muraho neza abakunzi bacu barabadukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuba tuje gukosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugerwaho tuzatsindira ku manota hejuru kandi bitatugoye. Ese ni ukubera iki tuba tuje gukosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa? Ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizamini kimwe kimaze gukorwa, wagerwaho mu kizamini cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse. Byo mu kino kizamini kimwe umaze gukosora ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ugerweho ukore rimwe ututsindira ikintu ubusabwa no kubonera ku gihe kino kizamini kiba kimaze gukorwa, kugira ngo ujye uhita ukibonera ku gihe mbere yuko ureba ino video ujyaho hasi umukara ndetse ngo subscribe ukakanda imaze ukanda ikintu cyose nkizeho ujye uhita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, yaba aya masomo agenda bashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, byaba bino bibazo nkunda gupostinga biba ukunda kuza mu kizame. Rero kanda subscribe kugira ngo ninjye mbishyiraho ujye uhita ubibonera ku gihe utarindiye ko bagenzi bawe bagusharinga link. Kandi nawe ufite smartphone ushaka code twandike cyangwa duhamagare ni kuri 0789351626, tubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufashe ko na code nziza, tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwaho uzakorera imwe uhita utsinda. Murabizi niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Ukeneye kwiga uri kure bitakunda ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa uri hafi ariko ufite akazi katakunda ngo uze twigane mu ishuri, turakwigisha mu buryo bwa online aho duha amasaha abonekaho ku munsi yageze turaboneka. Tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza, tukakwigisha ukazakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwani cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubafashemo. Ukeneye ko tukwigisha computer twandikiye kuri izo nimero tubigufashemo cyangwa uziduhamagareho. Warigisha amategeko y'umuhanda ukeneye ko tuguhura mbere yuko ujya mu kizame, twandikiye cyangwa uduhamagare kuri izo nimero, ibyo byose tubigufashemo. Ndakeka ko amaze gufata agapapuro, ndizera ko amaze gufata agakaramu, ndakeka ko amaze kwanda subscribe hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo icyapa kivuga iki? Icyapa gifite ishusho y'abakojije ngo ishusho y'icyapa bari kukubaza ese icyo cyapa ni uruziga, ese icyo cyapa ni mpande enye cyangwa icyo cyapa ni mpande eshatu. Ibyo nibyo bita ishusho y'icyapa. Kino cyapa gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru ariko bicishemo umurongo utukura. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye kuri buri kibazo, baduha ibisubizo 4 ukajya urahitamo kimwe cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro. Iraba ngo umuvuduko ntarengwa kilometero 30 mu isaha. Mbega ngo iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. Sega ngo iherezo ry'umuvuduko muto utegetswe mu gihe kuri bari kutubwira ngo umuvuduko uri hejuru kilometero 30 mu isaha. Mbibutsa ko ibintu bya kilometero runaka mu isaha icyabizwa cyose kigenda gifite moteri ufite ahantu uri kujya urebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu isaha. Kino cyapa kikaba gisobanura iki? Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cyukuri nta kindi ni B, iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa utegetswe. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bitegeka. Murabizi tugira amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Kino kirategeka n'ibyapa byose uzabona bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru uzamenye ko bitegeka. Ndakeka ko waramusoma mu birobe, ndizera ko waramuswandika ku papuro. Utari wahisemo, ndiza ko nikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Wabona ibyo bibazo byerekeye ku byapa biri kukugora ukanyandikira kuri 0789351626 nkagwa video nagukoreye amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda iteguye neza. Mu gihe kuri YouTube waba wayibuze wenda kubera ko amaze kugeraho video zijya kuba nyinshi, ndayigwa mu gihe kitarenze iminota 2. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo ubugari bw'imizigo yikore n'ibinyamitende 3 n'ubwikorere n'ibinyamitende 4 bifite cyangwa bidafite moteri kimwe n'ubwikorere na romoroki zikoreye n'ibyo binyabiziga ntishobora kurenga ibipimo bikurikira. Kurenga ibihe bipimo? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye, uretamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ngo santimetero 30 kugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye. Mbega ngo ubugari ntarengwa budakuka ni metero 2 na santimetero 50. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Bavuze ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, bashazwa ngo A ikaba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari igiso cy'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo hari iki? Mwa bino bisubizo 4 baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni se A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aba ari santimetero ku bugari bw'icyo kinyabiziga kidapakiye ariko bugari ntarengwa budakuka, akaba ari metero 2 na santimetero 50. Nkwibutsa ko iyo wahisemo A iba ari igiso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Iyo uhisemo B iba ari igiso cy'ukuri ariko nta manota baguha. Kubera ko ikibazo cyacu baduhayemo ibisubizo bibiri, uba ugomba guhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo bya nyabyo. Mbibutsa ko kode ziri konekaho waporose mu gihugu. Fata telefoni yawe utwandikire tubwira ko ari ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tubigufashemo mu gihe gitoya, tuguhe n'imyitozo iragufasha kwitegura neza. Murabizi intego yacu nka Rwanda Driving College TV ni ugukora rimwe tugahita dutsinda. Ubonye ukeneye kwiga turakwigisha mu buryo bwa online cyangwa se turi kumwe. Twandikiye kuri 0789351626 tubigufashemo. Ubonye rero nta mafaranga ufite kandi ukeneye gukora rimwe ugahita utsinda, ukanda subscribe, ikintu cyose nkiza ukajya urahita ukibonera ku gihe, nabyo aba ari ibyagufasha ko wajya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda. Murabizi hano ni muri kora rimwe. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo kunyura ku binyabiziga bindi uretse ikibiziga bibiri bibujijwe hakurikira. Bibujijwe he? Ari ngo hafi y'iteme iyo hari umuhanda ufunganye. Iyo bavuze iteme mu kinyarwanda mwe muzi ni ukuvuga ngo ni ikiraro, ariko mu kinyarwanda cyiza bazakoresha mu kizami ni iteme. Hafi y'iteme iyo hari umuhanda ufunganye, aho ni kuri A. Mbega ngo hafi y'aho abanyamaguru banyura, mbega ngo hafi y'ibice by'umuhanda bimeze nabi. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Iyo bavuze ngo ibisubizo byose ni ukuri, washatse kuvuga ngo A ikaba ari ikiso cy'ukuri, B ikaba ari ikiso cy'ukuri, ndetse na C ikaba ari ikiso cya nyacyo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cya nyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndakeka ko ikiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Ikiso cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Kunyura ku bindi binyabiziga uretse ikibiziga bibiri bibujijwe hakurikira. Ni ukuvuga ngo wanyura ku bindi binyabiziga by'ibiziga bibiri byo biremewe, ariko bibujijwe kunyura ku modoka, ku makamyo ahakurikira. Nicyo biba bishatse kuvuga ko bavuze ngo kunyura ku bindi binyabiziga uretse ibyo wemerewe kunyuraho ni bino binyabiziga by'ibiziga bibiri, harimo nk'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande na za velomoteri. Ibyo biba byemewe, ariko bikaba bibujijwe kunyura ku makamyo, ku modoka. Bikaba bibujijwe rero hafi y'iteme iyo hari umuhanda ufunganye, hafi y'abanyamaguru banyura, ndetse na hafi y'ibice by'umuhanda bimeze nabi. Niyo mpamvu duhisemo D, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Utari wahisemo ndiza ko n'icyamuka kije mu kizamu urakora mu kanya urahita ugikora. Murabizi ibibazo biragaruka, niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa ari icya mbere. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ubugari bwa rumoroki ntiburenze ubugari bw'ikinyabiziga kikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Iyo ikuruwe n'ibihe binyabiziga? Arangwa igare, mbega ngo velomoteri, se ngo ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni C. Ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Hari igihe bavuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo, hari igihe bavuga ngo C. Hano duhisemo C, ariko hari igihe bakigwaye neza neza kimeze gutya, ariko ukabona bahisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ese tuzahitamo C ryari? Ese tuzahitamo ko nta giso cy'ukuri kirimo ryari? Ntabwo iyo bavuze ngo ubugari bwa rumoroki ntiburenze ubugari bw'ikinyabiziga kikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Hano kuri C bakavuga ngo ipikipiki idafite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo, duhitamo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Bavuga ngo ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo, tugahita duhitamo icyo ngicyo nicyo kiba ari igisubizo cya nyacyo. Ndizera ko waramaze guhitamo C, ndizera ko waramaze kuyandika ku papuro. Utari wahisemo ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamu urakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya gatanu, kirabaza ngo iyo hatarimo indi myanya birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka. Murabizi hari imyaka umwana ageramo agakubagana cyane ku buryo utamwicaza ku iriya ntebe yegeranye niyo umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayeho. Ese iyihe myaka? Arangwa imyaka 10, mbega ngo imyaka 12, se ngo imyaka 7. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese abana badafite imyaka imwe mwibagiye kuduha ni iyihe ugiye kuyitamo? Baba batemerewe kwicara ku ntebe y'imbere batayujuje. Ndakeka ko iso cy'ukuri umaze kugihitamo.
ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro n'icyo kuri nta kindi ni B imyaka 12. Umwana udafite imyaka kuva kuri 12 kuzamura ntabwo aba yemerewe kwicara ku iriya ntebe yegeranye n'iyo umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayeho. Ndakeka ko waramutse utagwimo B, ndizera ko waramutse kwandika ku papuro utari wahisemo, ndizera ko n'ikiramuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo iki cyapa kivuga, icyapa gifite ishusho, ese kino cyapa urabona gifitiye ishusho, ese ni uruziga, ese ni mpande enye, ese ni mpande eshatu? Icyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Igihe bavuze ngo ni ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ni kimwe no kuvuga ngo ishusho ya mpande eshatu umuzenguruko utukura. Kuvuga ngo mu buso bwera no kuvuga ngo ubuso bw'umweru byose aba ari kimwe. Kino cyapa kikaba kivuga iki rero? Hano hari ibisubizo bine baduhitamo kimwe cy'ukuri. Arangwa aho imihanda ihurira, mbega ngo inkomane yaho mu muhanda umwe urasukira iburyo. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A aho imihanda ihurira na B inkomane yaho umuhanda umwe urasukira iburyo bikaba ari ibiso by'ukuri. Aho ni kuri C. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari iso cy'ukuri, B ikaba atari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari iso cya nyacyo. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cya nyacyo amaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. A ntabwo ari iso cy'ukuri, B ntabwo ari iso cy'ukuri, ndetse na C ntabwo ari iso cya nyacyo. Kino cyapa gisobanuye ngo ifungana ry'umuhanda, kuko byageze imbere umuhanda watangiye ari mugari, mu mpande zombi ziteza ifungana ry'umuhanda. Twari gusubiza ngo ifungana ry'umuhanda, none ntacyo baduhaye nka bino bisubizo bine baduhaye. Niyo mpamvu duhisemo ko nta iso cy'ukuri kirimo. Iyo ari uruhande rw'iburyo rwateje ifungana ry'umuhanda babyita ngo ni ifungana ry'umuhanda, ukayira gasatira umuhanda iburyo. Rwaba ari uruhande rw'ibumoso gusa rwagize uruhare mu ifungana ry'umuhanda bakabyita ngo ni ifungana ry'umuhanda, bakayira gasatira umuhanda ibumoso. Hano impande zombi zagize uruhare mu ifungana ry'umuhanda, wari guhitamo ko ari ifungana ry'umuhanda ariko ntacyo bashyizemo. Niyo mpamvu duhisemo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ikindi ngomba kukubwira kwa kino byapa, mu byapa nta na rimwe bazavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ngo icyo ngicyo kiba ari igisubizo cy'ukuri ku byapa, kubera ko mu byapa hagomba kuba harimo igisubizo kimwe. Nta gihe bavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri nka yino bavuze kuri C ngo iba ari igisubizo cy'ukuri. Oya, hagomba kuba harimo igisubizo kimwe cy'ukuri cyangwa se ntacyo. Nka hano tubonye ko ntacyo, rero ndakeka ko haramutamo D. Ndizera ko waramaze kwandika ku papuro utari wahisemo. Niba ramuka bakigoye bashyizemo ifungana ry'umuhanda, uhitamo ifungana ry'umuhanda kuko nicyo gisobanuye kiriya cyapa. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora mu gihe abonye icyapa kiburira cya mpande eshatu gitukura mu muhanda. Bino byapa tukunda kubibona bya mpande eshatu bitukura. Ese umuyobozi w'ikinyabiziga urakibonye uba ugomba kwitwara ute? Uba ugomba gukora iki? Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Arango hagarara utegereze amabwiriza. Mbega ngo umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko wateganya icyago imbere ye. Se ngo kukireka ukagumana umuvuduko ufite ugakomeza. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo hagarara ku icyo cyapa cya mpande eshatu mbere yo gukomeza. Ese ugomba gukora iki? Ese ugomba kwitwara ute? Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko icyo cyuko wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cya nyacyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko wateganya icyago imbere ye. Murabizi kino cyapa cya mpande eshatu ushaka ko wari utwaye ikamyo ikagupfiraho, ntiwaterura ikamyo mu muhanda, ahubwo iyo ufite kino cyapa cya mpande eshatu ugishyira muri metero 25 uvuye aho ikinyabiziga cyawe cyahagaze, kugira ngo abandi bayobozi b'ibinyabiziga baza bagusanga bamenye ko bagomba kugabanya umuvuduko bateganya icyago imbere. Rero iyo kamyo yapfuye ntabwo ari iyawe, ahubwo ni wowe noneho ubonye icyo cyapa bashyizeho. Uri umuyobozi w'ikinyabiziga ugomba kugabanya umuvuduko uteganya icyago imbere yawe. Ndakeka ko waramaze guhitamo B, ndizera ko waramaze kwandika ku papuro. Utari wahisemo, ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya 8 kikabaza ngo muri ibi binyabiziga bine ni iki kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo kiva mu muhanda munini kijya mu muto. Kino kibazo nugikora umenye ko nugira no mu kizame utangiye kwiga imodoka bitazakugora. Mwazi na modoka ni iri mu buryo bwiza bwo kuba yava mu uyu muhanda ujya imbere ikata mwabona umuhanda uri mu musononeho uri mu ruhande rw'iburyo. Umuhanda uramanuka ariko hari umuhanda ushamikiye uri iburyo. Ese mwa bino binyabiziga bine ni iki kiri mu buryo bwiza bwo kuwukatamo?
arangwa ikinyabiziga cya mbere kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Kino kinyabiziga cyanditseho rimwe cy'umuhondo kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Mbega ngo ikinyabiziga cya kabiri kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Ikinyabiziga cya kabiri uri kukibona kiriya cy'umutuku kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Sega ngo ikinyabiziga cya gatatu kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Kino kinyabiziga cya gatatu cy'ubururu kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Cyangwa kino kinyabiziga cya kane ni kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo, aho ni kuri D. Tekereze neza usubizanye ubwitonzi. Iso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni ikinyabiziga cya mbere kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Kino kinyabiziga cya mbere kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni iburyo. Uri kubona ko tugendera mu ruhande rw'iburyo niyo turi kugendera mu muhanda. Uri kubona ko cyamaze cyo kugera na runo ruhande rw'iburyo, na kino gisate cy'iburyo. Kino kinyabiziga cya mbere rero nicyo kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni kiva mu uyu muhanda munini kijya mu uyu muhanda uri iburyo. Ndakeka ko waramuzamo A. Ndizera ko waramuzikandika ku papuro. Utari wahisemo ibibazo biragaruka n'ikiyamuga kije mu kizamura akora mu kanya. Ndizera ko ari tugikora. Ugikoze ari bwo bwa mbere wari ukibonyeho, umenye ko nujya kwiga imodoka bitazakugora. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo ibyapa bibura bibereyeho kumenyesha umugenzi. Iyo bavuze umugenzi ntabwo ari kuvuga umunyamaguru. N'ubundi bari kuvuga abantu batwaye ibinyabiziga, abayobozi b'ibinyabiziga. None ibyapa bibura bibereyeho kumenyesha umugenzi iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. Ariko ko hari icyago, mbega ngo icyago kidasobanuye ukundi. Se ngo imiterere y'icyago gitunguranye, mu gihe kuri D bari kugira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cyanyacyo ari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ibyapa biburira murabizi bafite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura w'ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Bibereyeho kumenyesha umugenzi iki? Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko amaze kucyandika ku papuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni A, ko hari icyago. Haba hari ikoni iburyo bakabikubwira hakiri kare. Haba hari umuyaga w'intambike bakabikubwira hakiri kare. Haba hari umuhanda utaringaniye bakabikubwira hakiri kare. Waba ugiye kugera aho banyura bazengurutse bakabikubwira hakiri kare. Waba ugiye kugera ku nzira y'amatungo bakabikubwira hakiri kare, kugira ngo bakubwire ko hari icyago umenye ko ugomba kwitonda. Ndakeka ko waramaze guhitamo A. Ndizera ko waramaze kwandika ku papuro. Turi wahisemo, ndizera ko icyamuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha. Ibyapa by'inyongera iyo video nayo gukorera kuri YouTube channel yanyu. Ubonye utari kuyibona wanyandikira kuri 078 935 16 nkayigwa mu gihe kitarenze iminota 2. Nkunda kuba ndi online igihe cyose. Ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha iki? Arangwa ibitegetswe byihariye gusa. Biga ngo bugerure cyangwa amarenga amategeko rusange cyangwa ibujijwe, ndetse n'ibitegetswe byihariye. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari iso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari iso cy'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, ubugerure cyangwa amarenga amategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Ndizera ko waramuzwamo B. Ndizera ko waramuzwandika ku papuro. Nkwibutsa ko ikibazo cyose kirekeye ku byapa nta gingo A na B ni ibisubizo by'ukuri biba ari ibisubizo by'ukuri. Oya, habagomba ko harimo igisubizo kimwe cyangwa se ntacyo. Naho kuvuga ngo A ikaba ari igisubizo cy'ukuri ngo na B ikaba ari igisubizo cy'ukuri kandi ari ikibazo kirekeye ku byapa, ntabwo bibaho. Ndakeka ko hano utari wibeshye uhisemo C. Ndakeka ko hano wari wahisemo B. Ndizera ko wari wamaze kwandika ku papuro. Mbibutsa ko code ziri koneka waba rose mu gihugu. Fata telefoni yawe twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789 16 tugufashe ko na code mu gihe gitoya aho waba rose mu gihugu. Tubwira kare ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, katubwira uburyo ushaka gukoramo bwabo bwo kuri mudasobwa cyangwa se ku mapuro. Tukagufasha ko na code nziza mu gihugu hose, tukabigukorera aho waba uri hose. Twabona imyitozo iragufasha kwitegura neza kugira ngo nugerwa uzakorera imwe uhita utsinda. Ukeneye kwiga tukwigisha turi kumwe cyangwa se mu buryo bwa online ni wowe uhitamo. Ukeneye ko twiga turi kumwe uratubwira. Iyo ukeneye kwiga mu buryo bwa online uratubwira.
byose birashoboka aho waba hose mu gihugu, amasaha yose waba ubonekaho ku munsi tubigufashamo kandi ugakora rimwe uhita utsinda. Twandikiye kuri 0789351626 ujye mu kizame ukore rimwe uhita utsinda. Mwere kujya murindira kubanza mwajya mu kizame ngo nubona utsinzwe bone kutugana, tugane tukwigishe ujye mu kizame ugiye kuzana uruhushya rwawe. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Gifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Ari inkomane banyuramo bazengurutse. Mbega ngo biremewe guhindukira. Se ngo inzira y'icyerekezo kimwe imbere mbibabwibutsa ko inzira y'icyerekezo kimwe ni wa muhanda se cyangwa ya nzira umara kwinjiramo ukaba utemerewe gukata ngo usubire inyuma, ugomba gukomeza imbere mpaka uyivuyemo. Mbega ngo birabujijwe guhindukira. Kino cyapa gisobanukira rero mu byapa byo ku mihanda, tekereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuru amaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cyukuri nta kindi ni a, inkomane banyuramo bazengurutse. Kino cyapa mu ndimi z'amahanga nibyo mwita ngo ni rompwe. Iyo ukibonye ugiye kugera kuri rompwe uba ugomba kuhanyura uzengurutse, kuko kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bitegeka. Murabizi tugira amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda: ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Kino kikaba kivuga inkomane banyuramo bazengurutse. Iyo ukibonye uba ugomba kuhaca aho hantu uzengurutse, nibyo mwita ku ndimi z'amahanga ngo ni rompwe. Ugiye kugera kuri rompwe. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho, mu ndimi z'amahanga mu gihe ikinyabiziga cyacu bakidepashije, tuba tugomba gukora iki? Ngo tugomba kugabanya umuvuduko. Mbe ngo tugomba kongera umuvuduko. Se ngo tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi mu gihe kuri de bari kutuvuga ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Ubwo a ikaba atari iso cy'ukuri, b ikaba atari iso cy'ukuri, ndetse na c ikaba atari iso cya nyacyo. Hano urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni a, tugomba kugabanya umuvuduko mu gihe batunyuzeho. Niba bakudepashije ntabwo wongeza umuvuduko, ugabanya umuvuduko cyangwa ugakomezanya umuvuduko wari ufite. Hari igihe rero udepasa umuntu ukagira ngo wari umwibukije ko ari kugenda gahoro. Biriya bintu ntabwo ari byo, biba byabateza ibyago. Ibyo byago barimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu mugomba kwitonda. Ndizera ko waramaze guhitamo a, tugomba kugabanya umuvuduko. Ndizera ko nibongera bakakigwa noneho bashyizeho ngo tugomba gukomezanya umuvuduko twari dufite, ubyihitemo ukomezanya umuvuduko ufite cyangwa se ukagabanya umuvuduko mu gihe batangiye kukunyuraho. Ndakeka ko hano wahisemo a. Ndizera ko waramaze kwandika ku papuro utari wahisemo n'ikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya uhita ugikora. Murabizi intego yacu no gukora rimwe. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo ntibyemewe gukoresha telefoni. Telefoni ko ari izacu ntitwemerewe kuzikoresha hehe? Ngo mu biro bya leta, mbega mu biro bya polisi. Se ngo igihe utwaye ikinyabiziga mu gihe kuri de bari kutuvuga ngo ibisubizo byose ni ukuri. We hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Telefoni yawe warayiguriye ariko ngo ntugomba kuyikoresha. Ntugomba kuyikoresha he? Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni se, igihe utwaye ikinyabiziga. Mu gihe utwaye ikinyabiziga ntabwo wemerewe gukoresha telefoni. Turabahisemo se n'ikiramuka kije mu kizamu uhita ugikora. Mu biro bya leta ho murabizi hari na serivisi twaka, tukabahamagara bakatwita bakaziduha. Mu biro bya polisi murabizi niyo impanuka ibaye ugiye kubamenyesha bafite umubare ubahamagaraho rimwe kabiri ukaba wabamenyesha impanuka. Rero bo turabahamagara. Ariko igihe utwaye ikinyabiziga ntabwo yabyemewe gukoresha telefoni. Ndakeka ko waramazamo se. Ndizera ko waramutse kwandika ku papuro utari wahisemo. Ndizera ko n'ikiramuka kije mu kizame urahita ugikora. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 14 cyabaza ngo icyapa gisobanura iki? Gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru ni inyuguti ya h. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Ngo hoteli, beka ngo ibitaro. Se ngo hagenewe kugwa akajugujugu mu gihe kuri de bari kutubwira ngo b na c ni ibisubizo by'ukuri. B ibitaro na c hagenewe kugwa akajugujugu ni ibisubizo by'ukuri. We hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni b ibitaro. Kino cyapa iyo ukibonye cyerekana ko ugiye kugera ku bitaro. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga. Iriya video utari wayibonaho
ukaba uri hafi gukora, genda kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV uyirebe isobanuye neza. Icyapa ubusobanuro bwacyo n'ikibazo babazaho. Ubonye utari kuyibona, nyandikira kuri 0789 16 nyiguhe mu gihe kitarenze iminota 2. Hano ndakeka ko waramuzwa mobe ibitaro, ndakeka ko waramuzwa kwandika papuro. Utari wahisemo ndiza ko n'ikiramuka kije mu kizamura akora urahita ugikora. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo telefone igendanwa ntigomba gukoreshwa. Ngomba kuyikoresha ryari ari ngo hari ibimenyetso bimurika. Ibyo mwebwe mwita mu ndimi z'amahanga ngo ni feu rouge, bikoresha bino bimenyetso bimurika amatara atatu ariyo umutuku, umuhondo n'icyatsi. Biga ngo igihe utwaye ikinyabiziga ku muvuduko wa kilometero 20 mu saha, ibintu bya kilometero runaka mu saha, ikinyabiziga cyose kigenda gifite moteri ufite ahantu uri kujya urebera umuvuduko uri kugenderaho mu saha. Se ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cyanya cyari ikihe? Ndizera ko wamaze kugihitamo, ndizera ko wamaze kucyandika ku papuro. N'ikiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri, kubera ko bari kubwira ngo ntiwemere gukoresha telefoni igendanwa ahari ibimenyetso bimurika. Wagera kuri feu rouge ntuyikoresha, ariko ahandi ukajya uragenda uri kuyikoresha. Oya, A ntiyaba igisubizo cy'ukuri. Igihe utwaye ikinyabiziga ku muvuduko wa kilometero 20 mu saha, waba utwaye kuri kilometero 80 mu saha ukajya urayikoresha. Oya, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Twabonye ko A atari ikiso cy'ukuri na B atari ikiso cy'ukuri, buriya na C ntiyaba ikiso cy'ukuri, tugahita duhitamo ko nta kiso cy'ukuri kirimo ariyo nyuguti ya D. Ndizera ko waramuzwamo D, ndizera ko waramuzwe kwandika ku gapapuro. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Iyo bavuze ngo igihe ijoro rikeye abantu benshi bagira ngo ni saa 11:45 bugiye gucya. Birashoboka ko ari saa 6 z'ijoro, ariko mu kirere nta gicu kibuditse kirimo, babyita ko ari nijoro igihe ijoro rikeye. None n'amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo bagomba kumurika mu ntera ingana iki? Ari mu metero 100, B metero 50, C metero 40, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cyanyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko ikiso cyanyacyo bamaze kucyandika ku papuro. Hari ikiso cy'ukuri nta kindi ni C muri metero 40. Turahisemo C n'ikiramuka kije mu kizamura akora uhita ugikora. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditse bireba nyiri karita cyangwa biranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu waro wayishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Wenda ikinyabiziga cyawe cyagonze nikiri gukora cyangwa se wakigurishije, biba ngombwa ko hahindurwa ibyanditse bireba nyiri karita. Bimenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu waro wishinganye, ko murabizi ibinyabiziga birasora. Bikorwa mu gihe kingana gute rero? Ngo mu mezi 2, mbega mu kwezi kumwe, se mu minsi 15, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta kiso cy'ukuri kirimo. Hano urabona ikiso cy'ukuri cyanyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndizera ko ikiso cyanyacyo amaze kucyandika ku papuro. Hano ikiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta giso cy'ukuri kirimo, ese cyakagombye kuba igiso cyanyacyo ni ikihe? Nuko biba bigomba gukorwa mu gihe kingana n'iminsi 8. Hano hari iminsi 8 ubonyemo. Oya, niyo mpamvu nta giso cy'ukuri kirimo. Niba ramuka kigwaye bashyizemo ngo mu minsi 8, ugihitemo icyo ngicyo nicyo kiraba ari igisubizo cyanyacyo. Utari wahisemo D n'ikiramuka kije mu kizamura akora uhita ugikora. Niba ramuka babikosoye uhita ushyiramo ko ari iminsi 8. Murabizi bagomba kubikubwira hakiri kare. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, buso bwera n'ibirango by'umukara. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda bibura umugenzi ko hari icyago. Kikaba gisobanura iki? Ari ngo imbere hari umuyobozi w'amatungo, mbega ngo imbere hari inzira ya gari ya moshi. Se ngo hegera amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi atabambiye, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo inkoma nibambiye. Ese hano urabona ikiso cy'ukuri cyanyacyo ari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza. Ndakeka ko ikiso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko ikiso cyanyacyo bamaze kucyandika ku papuro. Ikiso cy'ukuri nta kindi ni C, ahegeye amasangano y'inzira nyabagendwa n'inzira ya gari ya moshi hatabambiye. Utari wahisemo C n'ikiramuka kije mu kizamura akora
uhita ugikora. Murabizi intego yacu no gukora rimwe tugahita dutsinda. Ikibazo cya 19 kibanziriza icya nyuma kirabaza ngo imbibi ziri ku mpera z'ubwihugiko bw'abanyamaguru kandi ziri mu muhanda kimwe n'imbibi n'ibindi bikoresho bigenewe gutuma bagenda mu muhanda nta muvundo zisigwa irangi ry'ibara rikurikira. Zisigwa irangi ry'ibara risa rite? A ngo irangi ry'umuhondo ngarurarumuri, B ngo irangi ry'umweru ngarurarumuri, C ngo irangi risa n'icunga rishishe ngarurarumuri. Mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni A, irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. Kubera iki bari kugita irangi ngarurarumuri? Urumuri rw'ikinyabiziga rwawe rurakubita ku iryo rangi rihita risa nkaho ryatse, niyo mpamvu bagita ngo ni irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. Riba rikozwe muri ubwo buryo, ku buryo urumuri rw'ikinyabiziga rwawe nirukubitaho rihita risa nkaho ryatse, ukamenya icyo gushyira mu bikorwa bitewe n'icyo barishyiriyeho. Ndakeka ko waramuzitamo A, ndizera ko waramuzikanye ku papuro. Utari wahisemo ndizera ko n'ikiramuka kije mu kizamura akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajwe mu kino kizami cy'uyu munsi cyabaza ngo ibinyabiziga berekanyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo ibinyabiziga biherekanyije mu butumwa bishobora kugabanyamo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 50 z'uburebure, kandi hagati yayo hakaba byibura metero 50, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. N'ibinyabiziga biherekanyije mu butumwa bishobora gutonda umurongo urenze metero 500, babigabanyamo amatsinda. Iyo tsinda bagabanyamo riba rigomba kuba ritarengeje metero 50 z'uburebure, kandi hagati y'itsinda riri imbere n'iriri inyuma hakaba byibura mo metero 50. Ariko ari kutuvuga ngo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ubwo bishatse kuvuga ngo ibinyabiziga byo bikurikira nubwo byaba bitonze umurongo urenze metero 500 bigenda ku murongo umwe, ntibigabanywamo amatsinda. Nibe binyabiziga rero hano ibisubizo bene baduhahitamo kimwe cy'ukuri cyandike ku papuro. Ari mu binyabiziga bya polisi biherekeranyije, B mu binyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu nsisiro, C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, bwo A ikaba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari igiso cy'ukuri, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, ibinyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu nsisiro. Bino binyabiziga by'abasirikare biherekeranyije mu nsisiro nubwo byaba bitonze umurongo urenze metero 500 bikomeza kugenda ku murongo umwe. Niyo mpamvu bo bavuze ngo ntibikurikizwa ku binyabiziga by'abasirikare rero biherekeranyije mu nsisiro. Ndizera ko waramuzwe itamo B, ndizera ko waramuzwe yandika ku papuro. Ndakeka ko kino kizame dukosora ari ikintu kigufashije, kandi subscribe hasi kugira ngo ikintu cyose nkizo uhite ukibonera ku gihe, kuko aba ari icyatuma ujya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda. Ukeneye kode twandike cyangwa duhamagare ni kuri 0789351626 tugufashe kubona kode mu gihe gitoya aho waba hose mu gihugu. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online cyangwa se turi kumwe, twandikire aho waba hose mu gihugu, amasaha uboneka aho ariyo yose, twandikire cyangwa duhamagare kuri 0789351626 tubigufashemo kugira ngo nugerwa uzakorera imwe ututsinda. Murabizi niyo ntego yacu. Ndabakunda cyane, Imana ibamugisha, mugiriwe byiza. Ibibazo biri gukunda gukaruka, birakusura kino kizami cyose cyakozwe. Nugira ikibazo unyandike cyangwa umpamagare ngusobanurire service yo gusobanurira, iba ari ubuntu. Mugiriwe byiza, ndabakunda cyane kandi Imana igibaho umugisha.